Ese ashimwe bene data, ndabasuhuje amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimye ko banye natwe ukaturinda. Twaba tugeze amasaha duhumeka umwuka w'abazima, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi, tubabarire Mwami aho twavuze ibidatunganye, aho twakoze ibidatunganye. Mwami, twejeshe amaraso y'umwana wa Yesu Kristo. Kimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, unyemerere nkubere mikoro yawe wivugire, kandi uyu mwanya w'umugisha ntube impfabusa. Icyo twanze ni ugukora ku mwanzi, mu izina rya Yesu Kristo dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aze ategeke mu ruhande rwacu. Ibyo tubisenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Dukomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Petero wa mbere igice cya mbere murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 16. Reka nsome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo kwera mu ngeso. Nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Mube nk'abana bumvira, nimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko wabahamagaye ari uwera, abe ariko namwe muba abera mu ngeso zanyu, kuko byanditswe ngo muzababera kuko ndi uwera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana ritubwiye ku byo kwera mu ngeso, kwera mu byo umuntu akora. Oh haleluya, Imana ishimwe. Iyo umuntu ari umukristo, iyo umuntu yamenye Imana, hari uko agenda, hari uko yitwara bitandukanye n'umupagani. Niyo mpamvu uba ugomba kugaragara, kuko Yohana we amaze kubwiriza abantu, amaze no kubabatiza, yarababwiye ngo ahasigaye mwere imbuto zikwiriye abihannye. Iyo umuntu yamaze kumenya Imana, iyo umuntu ari umukristo, akwiriye kwera imbuto zikwiriye abihannye. Akwiye kuba urumuri, akwiye kuba urumuri rumurikira abo babana, abo bakorana, abaturanyi, akagira itandukaniro. Niyo mpamvu rero tuba dukwiye kuba twera mu ngeso, mu byo dukora tukera, tukagira ingeso nziza, tukagira urukundo, tukihangana, tugakiranuka, tukirinda, kuko kwirinda nabyo ni ingenzi. Imana itugirire neza. Ngo nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Bene data, dukwiye gukenyera mu mitima, dukwiye gucya mu mitima yacu, tukimikamo ibyiza gusa, kuko Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo, yo yiteguriye kera ngo tuyigenderemo. Bene data, dukwiye gukora imirimo myiza, mu mitima yacu hagahora harimo urumuri, kuko umuntu ngo iyo ari muri Yesu Kristo ngo wabaye icyaremwe gishya, ngo ibya kera biba bishize. Iyo umuntu rero afite Imana muri we, nta by'umwijima bibamo, nta bibi bibamo, nta nzangano, nta ntonganya. Ibyo byose umuntu uri mu Mana ntakwiye kuba abifite muri we. Imana itugirire neza. Dukenyerere mu mitima yacu, duhore tuboneye mu mitima yacu, duhore dukora ibyiza, nta rubanza dufitanye n'Imana. Imitima yacu ihore iboneye mu buryo bwose. Imana itugirire neza. Kandi twirinde ibisindisha. Bene data, hari ubwo abantu bumva ibisindisha bakagira ngo ni inzoga yonyine. Hoya, ntabwo ari inzoga yonyine. Ibisindisha byose, ibisindisha ni ikintu cyose kigutandukanya n'Imana. Umujinya ni igisindisha, inzangano ni igisindisha, intonganya ni ibisindisha, ubusambanyi ni ibisindisha. Ni ibyaha byose bigutandukanya n'Imana, ibyo byose ni ibisindisha. Mwene data unkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo wirinde ibisindisha, wirinde umujinya, wirinde intonganya, wirinde urwango, wirinde kugambanirana, wirinde kwiyandurisha iby'isi, wirinde
ikintu cyose cyatuma Imana itakubona neza. Ibyo nibyo bisindisha dukwiye kwirinda. Niyo mpamvu bene data mbinginga kugira ngo mukore ibyiza, mukore imirimo myiza, nanjye nkore imirimo myiza, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo dore bugiye kwira. Haleluya! Aho umuntu atabasha kubona, nkwiye gukora umurimo wa data hakiri kare. Mwene data, ugiye kwira aho umuntu atabasha kubona. Koresha igihe cyawe, ugikoreshe neza, ukora icyo Imana yaguhamagariye, kuko icyo Imana yaduhamagariye ni ugukora imirimo myiza. Imana itugirire neza. Koresha igihe cyawe rero, ugikoreshe neza, ukora icyo ugomba gukora, kuko Imana iri hafi kuzana ingororano, iri hafi kuza guhemba kugira ngo igororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Birakwiye rero ko igihe cyawe gitoya ugikoresha, kandi ukagikoresha iby'umumaro. Mu byo uvuga ukavuga iby'umumaro, mu byo ukora ugakora ibihesha Imana icyubahiro, kuko n'icyo Imana idushakaho. Ndakwinginga kugira ngo ugikoreshe utazicuza. Biragatsindwa ko umuntu yakicuza akavuga ngo iyo mbimenya. Mwene data, ndakwinginga kugira ngo ukoreshe igihe cyawe neza, ukore imirimo myiza, ukore ibyo gukiranuka, wubaha Imana, kandi wirinde icyaha n'igisa nacyo, wirinde ikibi icyo ari cyo cyose, kugira ngo utazicuza. Imana itugirire neza. Kandi ni ukuri twiringire yuko twahawe impano y'ubuntu. Imana yaduhaye impano y'ubuntu. Ngo iyi mpano y'ubuntu Imana yaduhaye, ubu buntu twagiriwe ntabwo ngo ari kubw'imirimo, nta nubwo ari kubw'umuntu uwo ari we wese, ngo kugira ngo hatagira uwirarira, kugira ngo hatagira uwirata ku bandi, ahubwo ngo ni impano Imana yaduhaye. Mwene data, ubu buntu twagiriwe bwo guhabwa Yesu Kristo kugira ngo aducungure, adukure mu byaha, tubone ubugingo. Ubwo twari dupfuye rubi, twishwe n'ibicumuro, twishwe n'ibyaha, ariko Imana ikatwereza impano ari we mwana wa Yesu Kristo. Dukomeze twiringire ko azagaruka. Haleluya! Kristo rero azagaruka kutujyana. Kristo kandi ari hafi kuza gutwara itorero, ngo ariko azahagarara mu bicu, ubundi tumusanganire. Abazaba barakoze neza bazazamurwa bamusanganire. Mwuka Wera azabagurukisha abasangisha Yesu Kristo. Mwene data, ndakwinginga kugira ngo ukore ibyiza, ukore ibyo Imana ishaka, kugira ngo ubwo Kristo, haleluya, azabonekera mu bicu, natwe tuzazamurwe tumusange. Ni ukuri, ni iby'igiciro, ariko byaba bibabaje wa munsi utabonye Yesu. Haleluya! Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo waba wararuhiye iki ngo wa munsi utabonye Yesu? Ese mwene data, waba wararuhiye iki? Inshuro wasenze, inshuro wiyirije, inshuro wabwirije, inshuro wakoze imirimo myiza, byaba bibabaje wa munsi utabonye Yesu. Hora ukenyeye mu mutima, umutima wawe uhora uboneye, nanjye umutima wanjye uhora uboneye, kandi wirinda ibisindisha, wirinda ikintu cyose kikujyana kure y'Imana, kugira ngo ubwo Kristo, ubwo azahishurwa, ni ukuri natwe tuzamusanganire. Haleluya! Imana ishimwe. Ngo mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwatangiranye kera mukiri injiji. Imana itugirire neza. Bene data, ngo nitube nk'abana bumvira. Umwana wumvira icyo bamubwiye cyose, iyo bamutumye agenda yihuta, agakora icyo bamutumye. Iyo bamutumye kuvoma, aragenda akihuta akaza, kuko aba ari umwana wumvira. Ariko umwana utumvira baramubwira, ubundi akavuga ngo simbishaka. Ariko bene data, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo tuba nk'abana bumvira. Twumvire icyo ijambo ry'Imana ritubwira, twumvire icyo umwuka tubwira, twumvire icyo Imana idushakaho, kugira ngo tuzabone iherezo ryiza. Ngo tube rero nk'abana bumvira, kandi nitwishushanye n'irari twagiraga kera tukiri mu mwijima, tukiri injiji. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo kera nkiri umwana nakoraga nk'iby'abana, ariko ubu ngubu sigaye nkora iby'abantu bakuru. Bene data, birakwiye ko iyo umuntu avuye mu bujiji akora ibyiza, agakora ibintu asobanukiwe. Nitube rero, nitwishushanye n'irari rya cyagiye kera, ahubwo tube injijuke.
Imana itugirire neza. Ntidukore nka bya bindi twakoraga tutari twamenya. Ntidukore nka bya bindi twakoraga tutari twakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ntidukore nka bya bindi twakoraga tukiri mu mwijima, kuko ubu twaramurikiwe. Oh haleluya! Yesu Kristo amaze kuza mu isi, wa mwijima twari turimo twawuvuyemo tujya mu rumuri. Ntabwo rero bikwiriye ko dusubira mu bibi, ntabwo bikwiriye ko dusubira mu ngeso mbi, ntabwo bikwiriye ko dusubira mu byaha, kuko aho ngaho ni mu mwijima. Aho ngaho ibyo twabikoraga tukiri injiji, ariko ubu twarasobanukiwe kuko twahawe umwana w'Imana Yesu Kristo. Nimwishushanye rero n'irari rya cya gihe, ahubwo nimureke dukore ibyiza, dukore ibyo gukiranuka, twubahe Imana kandi dukore nk'uko Imana ibishaka. Imana itugirire neza, Imana ikomeze twiteho. Bene data, mu mwijima nta cyiza kibayo, gukora ibyaha nta cyiza kibirimo, ahubwo nimureke dukore ibyiza nk'abantu bajijutse tukamenya ukuri. Imana itugirire neza. Ngo ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose. Oh haleluya! Bene data, uwaduhamagaye Imana Data ni uwera, Yesu Kristo ni uwera. Natwe rero dukwiriye kuba abera mu ngeso zacu zose, ntabwo ari zimwe ngo izindi zisigare. Dukwiriye kuba abera mu ngeso zacu zose. Mwene data nkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo ubuwera mu ngeso zawe zose, nanjye mbuwera mu ngeso zanjye zose, kuko ndagira ngo mbabwire ngo hari ingororano, hari ingororano. Ubuwera rero mu byo uvuga, buwera mu byo ukora, buwera mu bo mugendana, buwera mu biganiro. Wirinde ibiganiro bibi. Imana itugirire neza. Nanjye mbuwera. Dukwiriye rero kubabera mu ngeso zacu, kuko Imana nayo irera. Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze itwiteho. Uko byanditswe ngo muzabe abera kuko ndi uwera. Bene data, ngira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana yatubwiye ngo biranditswe ngo, kandi koko nibyo, ngo muzabe abera kuko ndi uwera. Dukwiriye kuba abera, dukwiriye gukora ibyo gukiranuka, dukwiriye gukora imirimo myiza, kuko Imana nayo irera. Oh haleluya! Bene data, Imana irera, ntago ijya ikunda ko tuyibangikanya n'ibidafite umumaro. Imana ni urumuri, ntabwo ijya ikunda ko tuyibangikana n'umwijima, kandi Imana nayo ikunda icyubahiro cyayo, ntabwo izajya undi, nayo ibishaka ko tuyubahisha ahantu hose. Nimureke rero dukora ibyiza, kuko Imana ntabwo yigeze iduhamagarira kwanduzwa, ahubwo yaduhamagariye kwezwa. Kandi mwene data, ndagira nkubwire ngo nukora ikibi jya uca bugufi usaba Imana imbabazi, kuko Imana birayinezeza. Imana inezezwa nuko umuntu yihannye akareka ibibi, agahindukira akajya mu nzira nziza. Ariko wowe wari uri mu byo gukiranuka, nuteshuka gato, ibyo byiza byose wakoze bizibagirana. Ariko umunyabyaha iyo yihannye, ibibi byose yakoze biratwikirwa bikibagirana, akaba abaye umukiranutsi. Ariko umukiranutsi ngo nacika intege, ngo nasubira inyuma agakora ibibi, ngo ibyiza yakoze byose bizibagirana, ngo kandi azahanwa. Bene data, nimureke twirinde ko tuzarimbuka, ahubwo dukora ibyiza kugira ngo tuzatahe ijuru. Oh haleluya! Bene data, mureke dukore ibyiza, dukore imirimo myiza, kuko nizaduherekeza. kandi ngo iyo tuvuze ibitunganye tugakora ibitunganye, Imana aho iri mu ijuru iranezerwa. Nimureke rero tunezeze Imana, kuko nikidushakaho. Imana yaduhaye umwana wa Yesu Kristo kugira ngo twiyunge nayo, irangije ngo iduhe umurimo. Oh haleluya! Iduha umurimo wo kuyunga n'abandi, dukora ibyiza, tugenda neza, tugira ingeso nziza, tugira imitima iboneye,
kugira ngo abandi nabo bayihindukirire. Ese mwene data, wowe uri kwitwara gute? Ni wowe kwitekerezaho, buri wese akisubiramo. Niugira aho utsindwa, nugira aho wumva ko wakoze icyo Imana itishimira, uce bugufi usaba Imana imbabazi. Imana ihora ku ntebe y'imbabazi, iragushaka nawe iragukunda, kuko ngo izishima nibona twese tugiye mu bwami bwo mu ijuru. Izishima nibona twese tubonye ubugingo buhoraho, kuko yatwereje umwana wa Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ikidushakaho nuko tuzabona iherezo ryiza. Biharanire rero, nanjye biharanire, kandi gusaba imbabazi ntabwo ari ubugwari, ahubwo ni ubutwari. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, namwakire kugira ngo amubere byose kandi amufate ukuboko, kuko muri Yesu Kristo niho tubonera ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Kandi mwene data, ndagira nkubwire ngo ntabwo uzicuza kumukurikira. Mwakire, uyu munsi ni wawe, ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi. Fata ayo mahirwe umwakire, uko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo, ariko udafite uwo mwana w'Imana nta bugingo afite. Imana itugirire neza. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye ku muburo wawe. Oh haleluya! Imana ishimwe. Aya masaha tuguhaye icyubahiro. Ijambo ryawe riratubwiye ngo byanditswe ngo muzababera nk'uko nduwera. Data wa twese uri mu ijuru, duhe kubabera, uduhe kwiboneza, uduhe kugira imitima iboneye, uduhe gukora ibyo ushaka. Oh haleluya! Abankurikiranye biteho, bahe kwiboneza, bahe kwirinda ibisindisha, ubarinde ingeso mbi mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana zibane nabo, bahe gukora ibyo gukiranuka kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho. Oh haleluya! Barwaye bakize, bafite intimba n'agahinda bamahoro mu mutima. Oh haleluya! Batarakumenya bahe kukumenya, badahinduka ubahindure. Mana, ongera uhembure umurimo wawe, usuka ubyutse mu itorero mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Mana, dusengera ababyeyi bategereje urubyaro, biteho Mwami, nk'uko yeretse Hana, nk'uko yeretse Sara, nk'uko yeretse umugore wa Manowa, nabo biyereke Mwami, baremere igitangaza. Utike ku buzima bwabo Mwami, nabo bakire. Urakoze kumvishe gusenga. Cyubahiro ni icyawe uniteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibiteho kandi bagirire neza. Kiruta byose ikomeze ibarindira ubugingo. Naho ubutaha. Bye.